Nyarwanda nyarwanda kazi tumaze gusobanukirwa neza amateka mabi yaranze igihugu cyacu umwaka w'1994 ntibizongere never again kwibuka twibuka Fokasiti kenda kudi Ako bona wajira ko kuvugana amasa tuba ko kuvugana ari bibi kuvuga nabi nimba bikubabaje je kumureje Aha ndumva kukutenega mu twumbwe ico nshaka kukubaza Nubwo twibyura ko twamaze veje twumuke Aha kandi ngo twibye ndo ko twanitumukire Kare kose se Bose bona kuhana je kuzana za filimi za Rambo haje ukancanira televiziyo ziramba mu mushake byo yakoze Aho gasiki ndagufungura televiziyo ariko urashira ku mashene nabwo uri bushyemo za filimi za Rambo kuko turi mu gihe cyo kwibuka nabwo byibuka Kwibuka Kuko se twibuka ibiki Ngo twibuke iki kwibuka bacu bazize jenoside yakorewe abatutsi jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 hano mu Rwanda ese noneho n'umuhezi bihugu nabo bari kwibukara gasikiwe nesha umutwe genda ubaze papa cyangwa mama aha nanjye nari mbuze uwo mbaza gasikiri gasiki wa ko mutaza kunyingurira imvira bona bora baba bakomanga wagiye bari gukomanga iwabo genda ubafungurire Je suis un homme. Wehe nabaguje kujya gukinera se. Ntando tuwe ngo bakwica umuryango w'iwanyu. Yababo we. Ni uri gukomanga ujana. Ni kintu kiki gukomanga kwa dupa ngira buri tugiye tugura amasiringi. Yo cyasigane bihangana byo birarye minje se naza so. Umva rero mbabwire. Mbabwire bana banje. Murabizi neza gukinana n'abana b'abagome ntago ubyemewe pe. Urumva? Noneho muri iyi misi ko mukomeze muguma hangaha nimugire n'ahantu mujye. Nimwongere kugira n'ibindi n'ibyo byana byabo mujye gukinana nabyo. Umva kireke ni kiza. Ngewe ngiye gukomera nk'umuntu wijyanywe mu nzu. Mugifate mu gipite kigenda kirira kuko n'ubundi ntago bari bumenye umuntu ugikubisa uwo ari we. Natwe tujye twihorera ariko. Nitureba hirya tujye tubirya inkonje n'iki. Umva neza byanditse. Gusa ukuntu byangiriye umuryango. Pinyicira gusa none nkaba nsigaye ntagira epfo na ruguru. N'ababyeyi ntigira ntaki none biracyakomeje kuza byirirwa binye hehe byaranezerewe byaradamaraye bifata ibyana byabyo mujye mubikubita wowe tukwa se kuduhaye wende gusa ngiye kongera kujya mu gusere mugaruke mu gipangu vuba ariko ubundi ibintu bimeze numva muvuga mu nyanya muze muvuga nyine papa urebye ukuntu bimeze Onde kambivuka? Kambivuka? É o interesseiro. Bonito. Sanga nyoko vuka. Gasiki. Ngiye. Ndumva. Nina mama, ikira cyo muri wa mutango wa bandi watwikije. Babiciye ndese. Nini baba ndi bameze mbindi ko mu bakayicanye. Mu munyine byara tugwa ngo tugire tugikingura. Tuzi tugikubite. Aho natwe twishwe gisoka kirukurira. Eh, nyoko niwe wari ubivuze. Genda umukingure. Umukingure. Little way.
Mwiriwe. Suko kono na mama gasikira baharira. Mwiriwe. Mwiriwe. Bite. Jis. Ushaka iki? Mama gasiki. Mama gasiki ni iki? Nine mama yaramuntu. Amugutumyeho. Mama wawe. Eh. Mama gasiki. Uzi. Abana bakoraga mwanyi bari kugushaka. None wacu bana. Ehehe. Bamwe baba kumaza. Ngo? Itaba ahubwo sinzi ubwo ibyo ugiye kuvuga. Bakorwa rubara se bimwe bimwe byibyica bizarahirya duturanye. Aho. Ngwiki? Nase abaje hano gukora iki? Ninanga gukutumye. Ndamuntumyeho? Eh cyane rwose. Ubu mbese muri make gihe cyose gishize yumvise ko muri turi mu gihe cyo kwibuka abacu arangije mbese baje kufinya. Nise sinaye yose nyine. Baje kudushinya. Nise uributse kucya tamutumye imbere yawe. Ngibizageza yego. Umuntu ntagusura, umuntu ntagira ibiki, nzunyiraho bakaryamira n'inzara, ngo dede, ngo barabafasha, ngo babone inkunga, ngo bagira ibiki, barangize ngo mbese bakumva igihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane, barangiza none bakaza baje kunshinyagura. Kameze gute se? Byihore nawe genda wihere ijisho. Ariko reka ngende. Ndurebe nawe ndende mu gice kanshakira ngendere burambira umva yarangiye ngo mubwire bamugutumye ibiki yarambiye ngo abariwe ngibwire wari bubibwira mama gasiki akubwira iki kuko mama gasiki abana wateze umwana amatwi ukumva ibyo akubwira nyine muteze amatwi batambwira umwana mama yarakubwira ngo iki nyine mama yarambwiye ngo nawe kuko ni ko kongera ibiryo kuba yayashyizemo amubanye muke ngo amubanye muke Ah, mama gasiki, genda umwana umwe. Sibyo? Nibyo urabaza umwana ibigambo nk'ibyo kubera. Umusonyo usaba igihe cyo kwibuka iyo cyageze. Anuza amatsi zawe ngo ushyiriremo. Ndaba umwana akunze akakira. Genda aratuma ugashyire mu rugo. Murakoze. Akira n'agapfundikizo ugenda ufunguye. Uko mama gasiki nina musaza wanjye wabaye urareba aho wakabaye ugira inama uburyo bitwara mu bandi wafashe abana ngo ntibakajye gukinira mu baturanyi iki ubwo se urumva u Rwanda twifuza uri kurwubaka kubera icyo uri gushaka guhamuheranwa n'agahinda watuje badusabye imbabazi sibyo ntubizi urabemera ngo urabababare none se niba warababariye wabikomeje ku mutima tugasabana ubuse umwana atarabukireyo uvuye mu bicanyi ubwo urumva koko n'inyigisho turi guha gasikira udukomokaho na mukuru we mbone urabona arizi nawe mbwiye reba nk'ubu umwana araza bagana mukanga kumukingura niba bamutumye kuko bagukunze iyaba bakwanze ntibakabaye banawe ariko bo warabababariye nabo baje bakugana none reba iby'ubugana wagiye ugaragaza ko wabohotse tukareka guheranwa n'amateka ko byararangiye tekereza imyaka 27 ishize wowe ukaba ukiri muri izo ntebe umuntu arabababariye njyewe nariyerurutsaga urumva mbababarira se mbababariye ariko ubu urabona umuntu yafata abantu bawe akabica akabarangiza warangiza nanone ugiye ngo kubababarira bira zari imbabazi za nyirarushwa kugira ngo abayobozi bumve ko nanjye natanze imbabazi urumva niyo kubangamira abandi nabo babone yuko nababariye ntabwo ibyo kubababarira byo ntabwo njye nzabababarira naho bizagenda bite
Je suis très heureux de vous parler. Je suis très heureux de vous parler. Je suis très heureux de vous parler. Je suis très heureux de vous inzoka se baza kwisaba umuntu ariko bagasiki wahaje umbabarira rwose ndukavanikira ukora aho ngaho ariko ubu ndufanikira ukora aho ngaho ubu inzoka se baraza bakaza kwisaba umuntu sibyo reka turi ku yanjye mu kigunda se niba ashaka gumunyu agiye kusaba inzoka mama gasiki nzakugire niko uwamenye ko bariya nabana nabo twabitirije ababyibya babo sibyo twebwe ahubwo reka nuko basabye imbabazi bazisabye zibavuye ku mutima sibyo non c'est nous t'avons ouvert là ouais on va ici nous avons causé tout quoi rari ici quel est le dernier comme on y avait ni rien ni à chaque fois à chaque jour ni rien ici nous tous c'est chava y a ni quoi encore au monde ici quoi là ici ça ni ne va chier au pibuka on va chez au pibuka qui n'a pas jamais ni au kabagome on va on va on va chez au pibango ah oh ah oui mais c'est chava ubundi ngo utamenye yava ntamenya ni yaje sibyo turabyumvika nshaka kuvuga ko iyo ndi kwibuka se mba nayobye naguba wayobye sibyo kandi ndanakunda pe ariko reka tugerageze sibyo abana tubaganirize ku mateka yaranze igihugu cyacu sibyo umbabarire cyane ibyo by'amateka byo kuganiriza abana banjye ugenda ubabwira ngo ukuntu abantu bafataga amajosi bakayatema bakayatahariya umbabarire cyane gusima cyangwa n'umuntu ubivuga ngo mbyumve Je ne sais pas si vous avez vu ça. Ushaba mfite mu Rwanda nta kigo kishingiye ku bwoko sibyo twese ikigo cyose wajyana mu mwana agenda asanga abandi banyarwanda binanze na transfer nkagenda nkajya mu mahanga ariko sinongere giye kwicarana n'abantu bangiriye nabi ngiye umubarire cyane waturutse ukaganiriza abana sibyo ntabwo tuzahora muri ibi sibyo nubohoka mu misanzu uzabuhangira ibiki muri ya wabikoze ahari maragoroka sibyo kandi baratuye bagusaba imbabazi nose muhama muri ubwo ubuko umva yuko uyu mwana agasikiri dufita namukuru tuzaba turi kubaganisha he ni ukuva ibyabaye n'ubundi bizagaruka sibyo wumvishe nsusase kuvuga yuko nsusase kuvuga yuko ibintu dushobora kubwira agasikiri nawe ashobora kuba umugome wenda ugasanga agiriye nabo abandi wenda yitorera nicyo mbashaka kukubwira niba ubusanzwe umwana mwanze kumukingira wabura ababwiye ngo bamuzane imitangu ngo bamukubite bagire ibiki baramukubita ngo ni umwana nabo aragenda ejo azabategera bagiye ku ishuri nabo abakubite noneho bive mu bana natwe bitwahukemo sibyo tugaruke muri bya kubera iki Je suis un peu plus de temps. Irengagize byari bibaye muri aka kanya sibyo mama wawe nawe yabikoze ariko yabitewe n'umujinya sibyo ariko ntago ariko byakabaye bigenda sibyo
kandi byo ngiye kubabwira mu byumve nko kunkuri no mu ishuri muzabyigishwa sebyo ari amateka mwumva kuko ya Jenoside yarabaye byarabaye imbona nkubone n'imana igitekerezo cyo kubabyara cyari kigihari sibyo ariko aho mukuri tugomba kubabwira amateka yaranze u Rwanda murabyumva kandi mu byumve mu byiteho mwabana n'umugera no ku ishuri mu bandi mwisanzure mu kine ujyana akadenesi nukadunda n'abana bose baze bakine utavuze ngo uriya ngo naze ngo uriya ngo ntaze sibyo urumva kuko ibyatubayeho sibyo namwe bibabayeho nta Rwanda twifuza twazabona sibyo ni byiza kwibukira amateka n'abatayazi bakayamenya sibyo ubu rero turi mu gihe cyo kwibuka nk'uko mama wawe yabibabwiye ariko akabibabwira agamije nawe gukurikiza akababara afite sibyo iyo twibuka rero urumva twibuka inzira karengane urumva zazize Jenoside murumva neza mutega amatwi kuko iki kibazo kivutse mu kanya sinshaka kukizongera kugaruka sibyo inzira karengane zakorewe abatutsi mu 1994 sibyo murumva neza reka ibi tubiganire kugira n'ejo ejo nimba njye ntakiriho uzaharanira amahoro nihagira uzaka ko gati we gasikiri ndabona ufite ibigango tugende dutere urugo kwa kana wagati wa nje ndi mu gihugu cy'u Rwanda kandi shimishijwe n'igihugu cyanjye urambwa ngo nje gusenyera kanaka kubera iki ko niko byatanye umuntu akaza kuko gati we gasikiri nuko ribi bariya tukabimura tuzakira tuzagira ibicya wumva ko mugenzi wawe niba ariho nawe ukaburiho niko gaciro sibyo wese papa kuri ishuri watwigishije kwaho ku bwoko butatu ututsitwa kuki wese mu bwoko tutsi bakari bwo bagira nabi bene ku kageni mwana wanjye rero ibyo ubaje ni ukuri ariko nuko nakomeje kubikubwira ayo mateka ni menshi cyane ariko uko buteye n'uko byinshi nzajya ndushaho kugenda nkuganiriza unamenye igihe cy'abakoroni abakoroni ibi byose nibo babizanye ubundi twari bene kanyarwanda dusangira buri kimwe cyose sibyo ukaba ubifite ibishyimbo ufite ibigori nkaza ukantu ibishyimbo nkaguha ibigori dusabana dusabana sibyo ariko aho abakoroni baziye baduciyemo amoko barabatiwe kanaka uri umuhutu uri umututsi uri umutwa sibyo noneho mu kutubibamo izo nzangano zose natwe dushiduka twamaze kubyiyumvamo dutangira kugenda noneho twibasira ubwoko bumwe ubwo barangije nyine bafata ngo ubwoko tutsi bari bwo barenganya niyo mpamvu ubona twebwe twita inzira karengane abantu b'ubwoko bwa tutsi nyine ariko nyine ugomba kuba ko igihugu cyabaye kimwe turi abanyarwanda twabaye umwe nk'uko papa yabivuze ntabwo ubu nta bwoko tukigira gasikirwe naho nta bwoko nyigira njyewe rwose ubu ndi umunyarwanda nawe uri umunyarwanda na papa ni umunyarwanda ariko uri kumva nyine abo bantu bari bagamije kuduteranya baducamo ibice kubera n'amashyari rwose abo bantu ni bande ni abakoroni nyine b'abazungu nk'uko papa yari abikubwiye kugera n'aho bageragaho bakavuga ngo mu ishuri hazigaba n'aba abandi bareke kwiga ariko urabona wenda nk'iki gihe tugezemo wa mugani wa papa wawe ubu ngubu abantu bose mo bariga n'irangamuntu yanjye nyine ngo warayibonye umunyarwanda ntabwo ari irangamuntu yanditseho ubwoko gasiki bireho nyine ubona nyine n'agahinda njyewe nari mfite nkaba ngira ngo ngiye mbasabe n'imbabazi hagati ya nyine na papa bireho nari njya mbigisha nyine mbabwira ngo mujye mwanga w'abana nyine bo kwa Nyesi ntabwo pe mujye mubakunda nk'ukuri ntimuzongere kubanga n'ukuri mwisanzure mwumve ko ni abanyarwanda turi abanyarwanda sibyo nukenera ikayi mu ishuri cyangwa note mwize umutire ikayi aguhe note nta kibazo pe nta bintu byo kuvuga ngo uriya ngo yari anumukiye yagize ngo dukomeje guheranwa n'amateka
ntacyo twazagera. Bagasikira niba bagiye, gasikira impamuke mugende. Bagasikira niba bagiye. Mujya gukara mujye muri dushe, mwaze neza. Ubutaha tuzababwira ku mateka yaranze igihugu cyacu. Turaze dutane na televiziyo. Gasiki! Kureba bya bifilime ngo byarambo ngo byaki ntabwo ibyo ngibyo byemewe. Mufungure mushyire ku mashene. Urumva? Yego. Mufungure mugishyire ku mashene turebe sha. Yee. Niba rero umuntu gasiki urabona. Ubarushye, urubarushye. Ejo hari bujye bajya ku ishuri bakagaruka biruka ngo basanze mu nga bitwa bande abitwa sinye. Ariko pe ahubwo. Ubuhoke mu mutima uke sibyo usabane n'abavandimwe ahubwo sibyo ejo tuzajya no kubasura kuko ari gasiki bwa wa ejo zajya gusaba n'umugeni namugezaho se uzavuga ngo ho bariya bikinze ibyo batukora ndabizi urankunda oya nanjye ndakumva mukuru bikuye ku mutima agahinda satani yarije nawe urabyumva iyo abantu bakwiciye urabyumva akagereka kuza kugushinyagurira uramwe kugushinyagurira rero agiye kuza kunsa mu munyu ntabwo ari ukugushinyagurira nawe uterwa ubahaye wose oya nta kibazo turagura ariko ni abavandimwe oya singiye kukubeshya ntabwo nzabyongera narangije kubona ko abana banjye nabishe neza byararangiye nabishe mu mutwe nababibye mu inzangano mbabibamo amatiku mbabibamo ubugome mana yanjye oya pe ntabwo nzongera nko kuri umva turi tugiye kuba umwe aho kugira ngo rwose nibuke inzangano amatiku icyo ngiye kwibuka niyubaka ngiye kwibuka niyubaka ndetse mbibwire na buri wese na buri wese n'umuntu uwo ari we wese waba uri kunyumva ni ukuri ko imana yibuke yiyubaka pe rwose noneho ugiye mu murongo muzima uyu munsi ndakugurira akantu ese kutabwiye abana ngo birinde icyorezo cya coronavirus barabizi barabizi udupfukamunwa mu kanya bahoze badufuze nababwiye ko badutera n'ipasi dutera n'ipasi ariko pasi ikintu rwose nawe reka nkubwire ikindi kintu pe nabakubwiye ngo abana iriya pasi muze y'amakara uyivane wowe ugure pasi y'umuriro ubigishe niba wenda turi muri viziyo tuguma no kunywa kugira nkurabona ducana amashanyarazi si ubona ko wesita insinga ahantu hose ni icy'amashanyarazi ariko nawe wakagombye kugira ipasi y'umuriro ukigisha n'abana kujya bateza ipasi y'umuriro noneho turiya dupfukamunwa buri kanya kuzacana imbabura iki bajya gutera nuko biragora akagasiki nuko ushobora no kubikora oya nacyo kuva uyu munsi ufashe uteye intambwe nziza ntabwo nzongera kubiba abana banjye mo amacakubiri nanjye ibindi ndabikora bindekera gusa hari ahantu numvise bashobora kuduha ikarito irimo udupfukamunwa twiza dufata gutya kuva ku mazuru kugera ku kananwa hano hanyuma umuntu akakambara neza ahereye ku mazuru agejeje ahangaha wazagenda ukajya kuvugana uwo muhungu namwatse nimero ze ndaza kubikubwira kuziguha yambwiye ngo yitwa Alphonse yitwa Alphonse yambwiye ngo mwaza kuza kuvuga nta kibazo ndi kumva rero noneho wakinjira ukareba icyo ufata dore nta nubwo kandagira ukarabe nayishyize hari nta kibazo wakinjira ukareba ikintu ufata ariko ntana ko kuratabara uzi ko ahantu hose imana ikomeje kugenda ihantabarira we imana yatabaye umuryango wanjye muri jenoside 1994 hakagira abarokoka ubu noneho abana b'abandi nabo narimba ateje abana banjye neza ngo babakubite ngo ndiho ndihorera ngo mbaze izi nzika ngo mu muryango wanjye koko abana senda bahora ngo iwabo bishe imiryango yanjye ariyo abana ibyo baranabizi urebe ukuntu abantu nabo bazira ubusa ariko imana iragiye mu minota mu gihe intambara igiye kuba niba ari iya 18 niba ari iya 3 mbona papa gasikiri ngo ba abangezeho mama we igitima kirandishye ariko we hariya hantu rero nshya nanjye naningiye gukora amakosa ariko nafashe abana banjye nabo mbabibamo ibintu bitari byiza ikintu cy'inzangano kuki biba mu bana kandi abana nibo bantu ba mbere bafata mu mutwe urabona ukuntu abana banjye nabishe kuva kera
ariko ngira umugabo wahindutse mise mbona ko yahindutse ko cyangwa umugabo wange yahindura isipe burundi gahinduka paradise yababa we ukuntu asahubwe ariyo wajyaga mu kabari akagenda ugasanga abantu yabarebye aho bagiye kunywana bose abanza kureba gutya akazi ukabona none niwe usigaye umbwiriza neza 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 kureka inzangano mana uhabwa icyubahiro ubu nanjye ngiye kwibuka niyubaka mana yanjye aho nzajya ngeraho kugira ngo mbibe inzangano nzajya mpabiga urukundo imbuto y'urukundo ubu ni pata na rugi kuri jyewe imana yo mu ijuru imbabarire ubu ngiye kwibuka niyubaka nta mpamvu yo guheranwa n'agahinda reka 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 igihugu cyacu ni paradiso